mwakoze bavandimwe mukomeje kuba mwakurikirana imanda y'imiruka ministry mu cyigisho duheruka kuba twakora icyigisho cyavuga ngo uruherekane rugomba kugeza kugaruka kwa Yesu Kristo. Ubu ngubu iki ni igice cyo cya kabiri gifite titre itubwira ngo kugaruka kwa Yesu n'imyaka igihumbi. Katwicishe gupfa dusenge. Nyagora ku ngoma uwiteka w'imisi n'ijuru, tugushimiye neza udahwema kutugaragariza urukundo rwawe, rukomeze gusabagira mu mibereho yacu. Ibyiringiro by'umugisha ibyo kugaruka kwawe bikomeze bisike imitima yacu, kuko uri hafi kugaruka. Mu izina rya Yesu, amen. Kugaruka kwa Yesu n'imyaka igihumbi ni icyigisho rwose gikomeza kuba cyatsika imitima yacu, cyakwerekana ko iby'isi bigiye kurangira, cyangwa se ko tutagomba kwifata nk'abapagani mu mibereho yabo. Akenshi nubwo usanga ari Satani uba warabayobeje. Nambara ikomeye kuri paji ya 150 niyo magambo tugiye guheraho. Hagati muri ubwo bwihebe, mwibuka yuko iki gice cya mbere twabonye kiragirana n'ubuzu kudasanzwe hagati y'abantu bapfuye bizo bitubangwa muri kwa gatatu, ndetse n'abazazuka babandi bakubise Yesu kandi bakamukwena, akabwira ati iki kimwuzana n'umwana w'umuntu aje yice ku buryo bwasi. Noneho rero ahantu umuntu ambere ku ipaji ya 150 harambwira ngo hagati muri ubwo bwigebe isi izabirimo imirabyo izarabya, habeho guhinda kw'inkoba, ijwi ry'umwana w'Imana rihamagara abasiranenge basinzire mu bituro, yitegeza ibituro by'intungane binyanyagiriye hose ku isi, arambura amaboko areba mu ijuru avuga ijwi rirenga ati nimukanguke yemwe abasinziriye, mukanguke nimubyuke. Mu mpande zose zisa basinzire mu bituro bazumva iryo jwi, kandi abazaryumva bose bazongera kubaho. Amena. Mbega amagambo meza. Isi yose izategiswa n'imirindi y'ingabo nyinshi kandi zikomeye ziturutse mu bihugu byose, mu moko yose, mu ndimi zose no mu bantu bose, basohoke muri za gereza y'urupfu bambaye ubwiza n'icyubahiro byo kudapfa, batera hejuru bati warupfuwe, urubori rwawe rurihe? Warupfuwe, ukunesha kwawe kurihe? Nuko intungane zizaba ziriho n'izizaba zivuye mu bituro zihuriza amajwi yazo hamwe, ziririmbana ibyishimo byinshi indirimbo yo kunesha. Ku isi hamanza haba igitaramo gitangaje, igitaramo kizaririmbirwamo indirimbo yo kunesha. Ubutazongera kongera guhura n'umwanzi azabatsinzwe cyane. Mu byahishe igice cyo cya mbere ku munwa wa karindwi haranditswe ngo dore ndazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera. Nanone amena. Matayo 24:27. Kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Yohana 5:28-29. Ariko hara hejuru muri Matayo batubwiye ko kuza k'umwana w'umuntu si yose izamureba, nago azarebwa nk'igihande kimwe. Hari imyemerere ivuga yuko bestaye kamera ahantu ngo Yesu azanyurayo Abrahamu, bakahamya yuko ngo azaza ngo amaso yose akazamurebera kuri smartphone ndetse no ku mateleviziyo. Ariko sibyo, kuko Imana yaravuze ngo kuza k'umwana w'umuntu isi yose izamureba. Yohana 5:28-29. Nimutangazwe n'ibyo, kuko igihe kizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi rye bakavamo, abakoze ibyiza bakazukira ubugingo, n'abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka. Mu rwambere rw'Abatesalonike 4:16-17. Kuko umwami bwe azaza amanutse ava mu ijuru arangura ijwi rirenga hamwe n'ijwi ry'abamarayika ukomeye n'imanda y'Imana. Imanda y'Imana izavuzwa, nuko abapfuye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye, dore ko tujyananwe nabo, tuzamuye mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Hari ijambo rivuga ngo nta muntu utazapfa, ariko Bibiliya itwereka yuko ari abantu batazigera bapfa, ahubwo abo ngabo Yesu Kristo azasanga bariho, maze kandi bakazamuranwa n'abazaba bavuye mu bituro, twese tukajya gusanganira umwami mu kirere. Hejuru y'isi tuzatumbagirira. Abafite ibyiringiro byo kuboneka kwa Kristo bose bagomba kunezezwa n'ibi bintu. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko mumaranishe imibabaro kubwirana nayo magambo.
mbega imibabaro ukuntu igomba kuyoyotswa n'aya magambo meza. Ibyeshuwe 20 umurongo wawo wa mbere kugeza kwa kane, mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoki ze. Kabiri, afata cya kiyoka ari cyo yanze kwa kera, ariyo mwanzi na Satani, akibora kugira ngo kimare imyaka igihumbi. Imyaka igihumbi ni umunsi umwe ku Mana, ariko ibyanuye bitubwira ngo ni imyaka igihumbi. Gatatu, akijugunya ikuzimu arahakinga, ashyiraho ikimenyetso gifatanya kugira ngo kitongera kuyobya amahanga kugeza aho iyo myaka igihumbi izashirira. Icyakora nishira gikwiriye kubohorerwa kugira ngo kimare igihe gito. Ahantu isi iri gufatwa nk'ikuzimu, kandi iyi si izasigara nta shusho igira, aho niho Satani azaba ari mu myaka yose igihumbi. Kandi ubutware bwiwe bwo kuba yarenga isi arabwamburwa kugira ngo atagenda kuyobya andi mahanga, cyangwa se atagenda kuyobya andi masi ariho abantu batacumuye. Maze arangije abohererwa no ku isi, abanyabyaha bari barangije guhinduka imirambo bari bashize. Noneho ngo icyakora nishira gikwiriye kubohererwa kugira ngo kimare igihe gito. Ikiyoka ni imvugo shusho ya Satani, ngo nicyo yanzoka ya kera umwanzi na Satani, nk'uko byashyo 12 ukuntu babitubwira. Mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo, kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo, barasuka bimara na Kristo imyaka igihumbi. Mbega amagambo atangaje! Uyu munsi wa none bagiye kuzaca abantu ibihanga. Aba bantu banza kugendana na sisiteme y'isi yo kuruhuka ku cyumweru, banza amategeko y'agahato yo kubategeka kwica imibiri yabo. Aba bantu bazagerwa bafatirwa ibigano ndetse bacirwa urwo gupfa, ariko nyuma y'igihe gitoya bazazuka, kuko bazabapfiriye muri Yesu Kristo, kandi bazazuka kwicara ku ntebe z'ubwami za cyami ndetse z'ubucamanza, kandi bazacira urubanza abanyabyaha babandi bose biyogeza ngo ni abantu bafite ubutware, ngo ni abantu bakomeye, ngo ni abantu ngo bafite ukuntu bameze. Ariko abo bose bazacirwa urubanza ruteye ubwoba. Noneho uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazuka, iyo myaka igihumbi itarashira. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa, kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo. Bazaba batagipfa, ahubwo bazaba batambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nayo imyaka igihumbi. Mbega ibintu byiza! Mu ijuru tuzamarayo imyaka igihumbi, ku Mana bisaba ari umunsi umwe. Mu ijuru tuzamara icyo gihe kingana gutyo, turimo gucira urubanza, ndetse n'abadayimoni ubwo bazacirwa urubanza. Ngo mu bwami bw'Imana nawe uhabwa umwanya binyuze mu gutonesha, nuboneshwa nk'igihembo umuntu yakoreye, cyangwa ngo upfe gutangwa nagishingiweho. Ahubwo ni ingaruka nziza y'imico, ikamba no kwicira ku ntebe y'ubwami. Ni ibimenyetso byerekana urugero rwagezweho, ni ibihamya biranga abanesheje inarijye binyuze muri Kristo umwami wacu, umwami wacu, nk'uko tubisanga mu bifuzwa ibihe byose kugasubikaho kama 338 ku munongo wawo wa mbere nako ku munongo wawo wa gatandatu. Mu ntambara ikomeye kuri pasho ya 431 haranditswe ngo, mu gihe cy'imyaka igihumbi hagati y'umuzuko wa mbere n'uwa kabiri nibwo abanyabyaha bazacirwa imanza. Intumwa Pawulo avuga ko urubanza ari igikorwa kizakurikira kugaruka kwa Yesu, ngo nicyo gituma mudakwiriye guca urubanza rw'ikintu cyose igihe cyarwo kitarasohora, kugeza ubwo umwami wacu azaza agatangaza ibyari byahishwe mu mwijima, kandi akagaragaza n'imigambi yo mu mutima. Umuhanuzi Daniyeli ahamya ko igihe umukuru nyir'ibihe byose yazaga, igihe cyarageze, intore z'ishobora byose zirarenganurwa. Muri icyo gihe abakiranutsi bazaba ari abami n'abatambyi b'Imana. Mu byahishuwe Yohana aravuga ati, mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza. Bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nawe imyaka igihumbi. Mbega ikintu cyiza cyane! Hamwe n'abakristo abakiranutsi bazacira abakiranirwa imanza. Nashaka aba ari umwami w'isi, nashaka aba ari perezida w'igihugu cy'u Rwanda, nashaka ari perezida w'igihugu cya Amerika, nashaka ari perezida w'igihugu icyo ari cyo cyose ku isi, nashaka abe yari isi izina ry'Imana ngo ni papa, tugomba kuzamucira urubanza turi mu bwami bwo mu ijuru kubwo gukiranuka dukesha Yesu Kristo.
nkuko intumwa Pawulo abivuga muri icyo gihe abera bazacira isi urubanza hamwe n'abakristo abakiranutsi bazacira abakiranirwa imanza hakurikijwe amahame ya Bibiliya ntabwo azijya hakurikirwa amahame y'ibihimbano abantu bihimbiye cyangwa se ibitekerezo byabo ni amahame ya Bibiliya urubanza rucibwe hakurikijwe ibyo umuntu wese yakoze akiriho kandi nanone bazagenera igihano kibabaje umuntu wese hakurikijwe ibyo yakoze maze byandikwe imbere y'amazina yabo aboneka mu gitabo cy'urupfu abantu banditswe mu gitabo cy'urupfu ni abantu bakwiriye kugirirwa impuhwe cyane nyaboneka kwandikwa mu gitabo cy'urupfu ni ibintu biteye ubwoba uyu munsi wa none nuko abantu bagomba gusanga Kristo bakandikwa mu gitabo cy'ubugingo mbese urarya ukaryama ugasinzira mbese uhama mu magambo no mu bitekerezo by'iyi si ukiyibagiza yuko ari igitabo cy'ubugingo ndetse n'igitabo cy'urupfu kigomba kwandikwamo kandi abantu bose bagomeye Uwiteka Imana umuntu wese utarigeze yita ku gakiza ka Yesu Kristo ntabwo Imana izigera ibahora kuko ari abanyabyaha ahubwo izabahora kuko banza kwita ku buntu bwabo bubakiza icyaha Satani n'abamarayika be nabo bazacirwa urubanza na Kristo hamwe n'abera Satani uyu nguyu wihindura intwari akihindura Imana akihindura umwami w'isi uyu nguyu ujya imigabo n'imigambi ikomeye iremereye agomba kumenya yuko tuzamucira urubanza igihe kimwe igihe tuzaba turi mu ijuru ndetse n'abamarayika ba Satani aba baravumwe si bakwihana ngo bishoboke ahubwo bihinduye abanzi b'Imana cyokora muntu w'Imana wowe unyumva akakanya we akakanya urimo gukurikirana ibi byigisho ushobora gufata umwanzuro uyu munsi wa none ugakurikira Imana nyamana intumwa Pawulo abivuga yeruye ati nimuzi ndetse yuko tuzacira abamarayika urubanza Yuda nawe avuga ko abamarayika batanze ubutware bwabo ahubwo bakareka ubuturo bwabo ibarindira mu minyururu idashira no mu mwijima w'icuraburindi kugira ngo acirwe yiteka ku munsi ukomeye nyuma y'imyaka igihumbi ku iherezo ry'iyo myaka igihumbi hazaba umuzuko wa kabiri abanyabyaha bazazuka bahagarare imbere y'Imana kugira ngo harangizwe urubanza rwaciriwe mu ijuru kandi buri zina ryose rizagenda ryandikwaho igihe agomba kuba yamarira mu muriro ndetse kandi n'umuriro ukuntu ugomba kuba wamutwika twese ntabwo tuzakubitwa inkoni nuko ngo abanyabyaha bose ntabwo bazakubitwa inkoni zingana nyuma yo gusobanura iby'umuzuko w'abakiranutsi umuhishuzi yaravuze ati abapfuye basigaye nibazuka iyo myaka igihumbi itarashira umwanuzi Yesaya nawe yanditse bizaba ku banyabyaha agira ati bazateranyirizwa hamwe nk'uko imbohe ziteranyirizwa mu rwobo bazakingiranirwa mu nzu y'imbohe kandi iminsi myinshi nishira bazagendererwa niko tubisanga mu gitabo kirambara ikomeye uko twatangiye tubyiga ariko reka mbabwire nuko tugomba gufata igihe cyo kwihana nuko tugomba gufata igihe cyo gusanga Imana mbese aho hantu ntabwo biruhije kubona waribwiye yuko uri umuntu udasanzwe cyangwa se si wite ku iherezo ryawe yaba twari abanyabwenge tuba twitaye ku iherezo ryacu ibyo nibyo twisabiye kandi tukakomeza kubisabira tugasabira na babandi batumva yuko badakeneye agakiza ahubwo ngo bakeneye iby'isi ngo ibi ngibi ngari ibihimbano by'abazungu kugira ngo igihe bazaba bari mu gihe gikomeye cyane imbabazi z'Imana zaba zarangiye bazibuka yuko baburiwe ariko ntabwo twifuza ko barimbuka ahubwo turimo kubasabira kugira ngo bahabwe ubugingo buhoraho reka ubuntu bw'Imana butaye mu mitekerereze yacu mu mutima wacu mu izina rya Yesu amen kadusenge Uriho nyagora ku ngoma uri Imana ikomeye kandi Imana ishobora byose turakwinginze ngwino utwumvishe akaga twagoyemo k'icyaha kandi utubashishe kukutumbiranamo Imana ukora ibyaha by'abari mu isi imibereho yacu uyihindure nk'uko ushaka tugire imico nk'iyawe kamere muntu itsindwe muri twebwe mu izina rya Yesu amen